Ubundi nini harimo umuntu gusa mwana yaho ngaho bundi. Ngwino yewe, tuka gira vuba. Munni aho ngaho, munni aho ngaho. Ngwino cyara, sohoka. Munni aho Vamo. ngaho. Cyana cyabaye gitera, sohoka cyara. Munni aho ngaho. Sohoka yewe, gira. Munni aho ngaho papa. Wanyishe. Bikumva. Wanyishe. Njyewe noneho bikumva. Madam. Hano tuzigera tubona none. Ndagiye, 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 ndagiye madam. Wa mugore, nzahora mu gasantere. Ikintu utarigeze Nzahora mu aya mafaranga. gasantere, nzakwiyereka. Abo ni mwicire. Kubita yewe, mwicire iwanyu. kubita yewe. Wagize papa biraje umwana agira vuba kiri watimwirera bundi wowe. Mani biratandukanye. Ese mwana wagize biraje mwana watimwirera bundi nini harimo umuntu gusa mwana yaho ngaho bundi. Ngwino yewe, tuka gira vuba. Munni aho ngaho, munni aho ngaho. Ngwino cyara, sohoka. Munni aho Vamo. ngaho. Cyana cyabaye gitera, sohoka cyara. Munni aho ngaho. Sohoka yewe, gira. Munni aho ngaho papa. Wankanze wowe, uretse wakaje cyane. Nahageze mbere cyane wageze. Warakise cyane. Krisitara mani igira vuba. Oya mama nagwana. Uzi ko muri kurwanira. Reka umwana ajye mu yewe, ntabwo wakihangana n'iminota 20 ngo ujye. Sound nayo igira vuba, gira vuba umenye ko nkugiriye impuhwe. Gira vuba sha, gira vuba mwana we. Ndabikora muri ibi bishyimbo. Oh. Sando man, nayo nkugiriye impuhwe none wanze kuvamo. Ngwino sha, ngwino. Ndusohokamo. Ngo sha. Oh namuseye. Gira vuba Afurika. Umva, gira vuba vuba rwose, ntunyerereze cyangwa mbirangirize aha ngaho uraza kuhakora isuku. Ariko ibintu wari utetse ni ibiki? Ibintu wari ugaburiye abantu? Gira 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 gira. Uyobewe ko twari turi ibigage navuga asabye ko wanyweye na gato. Sohoka. Umuntu ngiye kuyitaho cyangwa nyatanga uraza Ufite akabanza agasohoza wowe. we, sohoka cyane wasohotse ko. Uzi ko navuyemo narangije. Ayiwe wa mwana we se. Ayiwe. Sike wasohotse ko uri mu biki karira gusanga mu njyewe nukomeza kwigira ute. Ayiwe data. Nusura mu ku mutwe ka. Mana we. Gira vuba uvemo nisubiremo. Ufite mandate njyamo nawe. No. We. Amatwi uracitse we. We. Oh. Oh. Ariko se ubu ndagenda. Wa mugabo we wasohotse. Ako si pera kanirangirize yewe. Yegereye mu kanya yasubire. Ndavamo narangije kugira ngo byine bite sinabaretse mukagira. Umva ndaje ngaruka wa mugabo. We. Oh. Umugore yatetse ibiki mu kagira Imana? Ibintu umugore yatetse birimo bituma umuntu yirukanka gutya ni ibiki? Katamara nkumva neza neza. Wasubira. Se wa mugabo urongeye ureba ibintu koko. Agerayo. Ubu se ushaka kuvuga ko iki ari cyo kibazo cyatumye urara wirukanka nk'agaca? Ha! Wavuze ko ari umwanda wawe wakunaniye. Ariko mbabara umbwize ukuri. Ibintu watekeye abantu nicyo byatumye twirukanka nk'agaca ni ibiki? Wa mugabo we. Waraye uriye ubugari na voka n'ibigage ugiye kongera. Ubu iki nicyo kibazo? Oh, agerayo. Mbere y'uko nyuma yuko tureba iriya bintu mana. Ariko ngenda. Mbarira umbwize ukuri, ibintu waraye utetse ni ibiki? Ibintu bifata bigahera ku mwana bikagera ku mukuru bikamugarika. Aka kanya wibagiwe ibyo twaraye tureba. Ariko mbarira umbwize ukuri. Nzongere we. Ni ukuri kw'Imana, biriya bintu babiherukaga kera Mana we. Do, barakirukanka, barakirukanka. Ayiwe data we. Ibintu warugaburiye abantu ni ibiki koko? Si ubugari na voka n'ibigage se? Usibye ko wowe warengejeho n'umutobe. Yesu. Ese ibyo bintu ni ubwa mbere mbiriye, ko nari nsanzwe nirukanka kuriya? Ahubwo nshaka gusubira kuri toilette. Ku izina ry'Imana, kandi nakubwiye, ibintu by'umwanda wawe nutabireka barakirukanka, barakirukanka. Ujye mu kibaya, ujye gushaka ibicushu, umuravumba, uvura aba bana. Yewe, ntabwo ari bo gusa, n'iyacu turayishaka. Kuko bitabaye byo, ku izina ry'Imana. Mwana we, mva kanjya gushaka imiti. Ayo data we, ahubwo se ndaba nagezeyo? Ayiwe. Ushaka kumbwira ko ibintu ari ubwa mbere tubiriye ko? Ayiwe, ayiwe, ayiwe. Sinzi icyari kivanzemo we. Nyamara ibi bintu ndaza kubyitaho, ngende mbikurikirane, ndebe ikintu cyateye iyi nzoka iri muri uru rugo. Ariko wa mugabo we, waretse kumfatanya n'izi nzoka ko? Atari wowe se? Atari wowe ibintu byose ubifata ntubyiteho nk'uko bigomba kwitabwaho? Ayiwe. Reka data, niba atari njye ubikoze, nta kintu kiri gukorwa aha ngaha. Ubu tuvuge ko ari ubwa mbere umenya ko? Aba bana nabo bagiye basekura ubu. Mwana yawe, basi imbaraga mfite, ubu bugari burananugara. Ubwo baba bagiye hera? Heko dora Grace we. Isura yawe kandi arambaza iki? Aka gacuma karaha kagiye hera? Wakabajije abakobwa bawe. Gusa ndakabaza ko nta n'umwe ndi kubona aha ngaha. Umuntu azajya agira abana, agira umugore, ariko amere nkaho yibana mu nzu koko. Ubu ntabwo uri kunyumva aho navugiye? Se nkawe koko. Wange kandi aka gacuma kanjye mwagakira. Ese ko ntazi aho karurajya, aho nkora iki? Gendebera ku izina ry'Imana. Ariko urongeye, ku izina ry'Imana, urongeye. Ese noneho? Ubu ugiye kongera uhere mu bantu mu kintu kimeze uku nguku. Ku izina ry'Imana, mbwira, mbabarira umbwire pe. Warangiza ngo abantu ngo barwaye inzoka, ngo baneye, bagize gute, ibintu wabigizemo uruhare. Nese kuki wumva ko ari njye ibintu byose wabikora? Atari wowe se? Ubu noneho nzifate njye koza isafuriya uri aha ngaha? Babarira undebere ku izina ry'Imana. Jya koza. Izi nshuro ya gatanu wayitekeye utayogeje, ndebe kandi nyisanze hariya ku mashyiga wari ugiye kubishyiramo. Kuko izina Wa ry'Imana, mugabo reka wagiye nkubwire. ureka kumbeshyira, ubu nafata ikintu gisa gitya nkagitekamo? Ay, nonera kiziko riri kwaka, iki kintu kigezeho gute? Maze warangiza ukajya gutonda umurongo nawe ku bantu wagize kuri wandaritse. Mugabo, kankoreka Wararitse. nta n'ahantu ubushaka. Ese ubundi wagiye ubifata ukabyoza wowe? Uvuze ngo iki? Yewe bwe, ujya guhunga uretse ko yewe umugabo umeze gutya w'inkangara ahantu hose nyira abantu bose bakandeba. Ibaze umuntu watana agasanga nimo ndose icyungo, ku izina ry'Imana. Ubwo iyo nkuru yazavugwa he? Waba iki se ucyogeje? Ngo iki? Eh. Ariko ku izina ry'Imana, aka kanyaro wagakuye he, agasuzuguro kameze uku nguku? Se Mana yanjye, ibi ni iki koko? Uyu ongera usubiremo, njyewe nifate ntuzi ibikoresho byo mu rugo, wicaye ahangaha ufite n'abana Nase bangana wogeje kuriya. isafuriya, waba iki? Njyewe ubu njyewe nzifata, njyewe nyagasani. Nase mu gihe abakobwa bawe badahari se, kuri ibi bintu noza n'amasafuriya uhari koko? Ariko ibyo bintu wabyirutse nyoka atabikora, ntabwo yabirangizaga se? Ngakira sakura njye kuyoza. Reka data, ngo nutangara gusa agati ngo ubu uzajya uvuga ngo ujye gufura n'imyenda yawe. Nase sekura njye koza ino safuriya. Ko iyi mirimo si iyanjye, ni iyawe, ikore. Kose Mana. Ibyo bintu wabyirutse nyoka atabikora. Wageze wumva n'umunsi wa rimwe afata rucagu isaka akamubwira ngo ujya koza amasahani? Ariko se si Njyewe uburiganya? ugiye kugira akanuza agatebo. Aha, dore wimvugisha, n'inzoka ntizirakira neza, dore. Atari wowe wazizanye se? Iki kintu wagiheramo abantu baza bakaba bazima? Ese ntabwo wari uduhekuye, ntiwari uturangije? Kure. Ha! Iyo tukitagira nyesesera ya nyese ataza n'uramuta nyariko warinde muri kuna musozi. Akira sekura njye koza iriya Sekura? safuriya. Sekura iki? Sekura ujye koza ibikoresho, ujye gushyira ku nkono kuzika. Ngagenda se udushakire udukwi basi. Hanyuma ubundi kugira gute? Ubundi kubumba. Ubu se iki kintu kiri buve hino? Zitavaho bumba ziti. Aha. Njyewe ngo ujye ubaze nk'umuntu waca ahangaha agasanga isafuriya mu maguru, agasanga isekuru mu maguru, uri mu nzu, uri waba uri gukora iki? Warekeye aho se ko ugiye kubigira isosi kandi? Ndabona binanoze ko noza ino safuriya, ntabwo umuntu yagukira. Kwimana. Ubundi Se Junior si inzu utugaritse. irimo amazi. Yewe, nuko mbikubwira hari ukagira ngo ni umutima mubi cyangwa se ni ukukwanga. Ariko se wa mugabo, ko ngiye kuranza, ufite ikihe kibazo? None se ubundi wajya ubikora ntarinze kubikubwiriza ko? Ariko mba numbwiye imyaka umaze wubatse urugo, ku izina ry'Imana. Ibi bintu nyoko yageze abikora. Hasi y'abakobwa bayishyize. Abaha. We Grace, we musohoke munyishyure. We nasoni ko mudasohoka mwanyihishe. Nkamubwira ko nabivuyemo. Ntabwo nyibikora. Vayo hano, vayo hano. Niko. We. Reka, reka, reka. Ibyo muri kwivugisha ntabyo nzi. Muzi hano ikigore cyawe kiri, ikigore. Ngwino hano, niwe nashakaga. Ko se wabaye iki noneho? Shyira ahangaha, shyira ahangaha. Si ubizi se? Nta nubwo wansuhuza. Shyira hano iki, ndagusuhuza 5 hano, siyo ndimo. Ubu ngubu ibihumbi Si 5 ndimo. nibyo bituma ko ukora ibi byose? Nagukubita. Umaze kumbeshya iminsi ingahe? Uje no kunkubita Wa iwanjye. mbere nzayaguha, urabumva urugore rwawe ukuntu rubeshya. Kwa kabiri nzayaguha, kwa gatatu ngo abana bagiye mu kiraka, shaka ibyanjye. Mbere y'uko wikarakasa ukijugutura, hari urwandiko dufitanye rw'uko mfite amafaranga. Tabaye amafaranga yanjye, wa mugore we. Reka nkubwire. Umva. Umva nkubwire, ibintu bikemuka abantu baganiriye neza. Iyi kanzu urayikuramo. Ako Iryo kote urarikuramo. Uri kureba gutyo wigiye kugira ngo wandushe imbaraga, nagukubitira iwanjye n'amafaranga. Nagukubitira iwawe ukamereza 5 byanjye. Ubwo ngubwo njye nawe turi burebe. Uremera tuganira neza nkubwire igihe amafaranga yawe azabonekera, Okay, cyangwa mbwira. urashyiramo imbaraga? Mbwira, amafaranga yanjye ari Usimugore, mana yanjye. Amafaranga yanjye ariyo, cyangwa nkwishete nkwereke. Uyu munsi turi kwa kangahe? Turi kwa kabiri. Turi kuwa kabiri. Nyine. Kuwa gatandatu uzazitera amafaranga yawe. Kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatanu. None se Urugore uriya rwawe warubwiye nkoraho, nkoraho urugore rwawe rubwira Umva runyishyure. nkubwire, madamu. Kuwa gatandatu. Umva nkubwire. Kuwa gatandatu, ariko ibyo bintu urabizi. Umva nkubwire. Nyishyura kuwa kane. Mu byo ukina nabyo. Kuwa kane ni Mu umuti. byo ukina nabyo, ntuzanemo umugabo wawe. Iki? Ujya kumpa amafaranga yari ahari. Aka gahanga ni agasatura gutya, umugore we namusatura nakanyimije. Umva nkubwire, Namenye ko madam. ngiye upfa muri karitsiye narihaye, nagukubita, nafunzwe inshuro 3. Muri make warihaye. Igihe naguhaye wacyumvishe cyane. Uzabaze batirida niwunzi iriya manga ye narayisatuye itama ndikuraho, ariko kugukuraho isura ntabwo byananira. Umugabo wawe kumukuraho inuza ntabwo byananira. Reka mbere. Umva nkubwire, uragenda uzagarukira igihe nakubwiye. Uwo muhoro cyangwa nawe ejo. gutemesha igikanu ntunyinishe. Njye namenyera gufungwa, baranzi ndi umuyobozi w'imfungwa, nagukubita. Uzi narafunzwe kangahe? Iminsi 2. Uzi narafunzwe Iminsi kangahe? 2 urayamanuye. Nutaza kuwa gatandatu rero, uri kumva? Nutaza kuwa gatandatu. Iminsi 2, amafaranga yanjye ndayabona. Ntayibona. Ndayabona. Kuwa gatandatu uzaza, ntuzaza? Ako ndi kubereka ibikorwa gusa, mukagira ngo amagambo gusa, mukagira ngo njye ndi mu mikino namwe, wapi. Umva rero nkubwire. Iminsi 2 amafaranga yanjye. Umva nkubwire, madamu. Iminsi 2 amafaranga. Ntawe ushaka. Iyi Ushaka inkoni. Reka nkwereke, si uru rugabo rwawe uri kugira rumeze nk'urushushanyo. Ugira uruhe? Utanyishyura. Ugira uruhe? Nuko urarana n'amaguru ane mu buriri. Ugira uruhe? Mu buriri nuko haba harimo amaguru ane. Umva madamu, wiyibagije ko umaze gutandukana n'abagabo bane? Ni amazi niho mbera akaga. Kugera n'aho ugura abapfubuzi. Ni amazi. Cyangwa impamvu ibi 5 uri kubishaka cyane, ushaka kujya kugura abapfubuzi? N'ayanjye, si ayawe. Hanyuma Iminsi ako kanya 2. urayafite cyane ibyo uyafite? Ni wowe uyafite, ujya kuyanyambura. Tegereza rero kuwa gatandatu, nudategereza kuwa gatandatu. Wabwiye umugore wawe nyuma Ntayo. y'iminsi 2 nkaza hano. Nyuma y'iminsi 2 se uraba yamaye? Nkubwiye igihe nzayabonera. Wa mugore we, kuwa gatanu. Ndabizi ko ndi umugore w'ibinyibutsa. Wa mugore we w'ibikobwa bibiri byabuze agaciro, kuwa gatanu. Ntago ndi nka umukobwa wawe, nawe yabaye indaya nkawe. Yaramaze nabe nanjye aranyinjiriza. Madamu, wowe kurarana n'amaguru abiri adafite icyo akumariye, nawe ngo ufite umugabo, ufite nyabangashyi. Madamu, ngava hano ugende, uzagaruka kuwa gatandatu, turi kumvikana? Kuwa gatanu. Kuwa gatandatu. Nayabona ndagiye. Ukuguru kumwe kuri imbere, ukundi kuri inyuma. Nayabona we n'umugabo wanjye abatemamo kabi do uduce. Ego ko uzagira amahirwe Uwa nawe ariwe ugenda gatanu. umutwe utawufite. Ngagenda gatanu. genda twumvishe Uzabaze madamu. Speciose amenyo yakuyemo. Eh, uzagenda ubaze Goderena. Ngagenda. Goderena ni igiki? Eh. Nzagukubita kuwa gatanu, tuzahangana. Ongera usubiremo. Ese mada wagiye bite byawe? Ngaruke. Genda. Murarira ujye uri nurebe. Ako se nkawe. Ntujye kubona ukuntu ngiye kurya Buriya umuntu we. wari hariya, wari ugiye gukora iki? Murara rero ngewe nanga kurwana n'ababona. Ibiseyo. None ngiye kumusatura. Nose wari uzi icyo dupfa? Abagabo b'ubu nabo. None ngiye kumusatura, ni ukuri nuko. Ah, Ha, nuko buriya wagiye. Gatanu nagaruka uzamusatura. Wenda uzamfasha, ariko ibintu ariko uriya mugore ni ingare we. Yo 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 yo. Yaragiye kuguha nyoko. Urabibara, urabizi. Ah, maya. Ubundi wa mugabo, uru rugo nawe ruhora urwaramo amavunja hose, wagira ngo iranavamo, yabaye ikigugu. Yayo ni inyayo. Ejo bundi sibwo nawe naguhanduye koko, n'ubundi ko ntakireba neza. Wagize agakira koko, ako wabaye ute ako gara? Gusa iraba yavuyemo nayo, wagira ngo Ishame. wakitonze kigiye kuva. Yagakira. Ko nawe rero Oh. si wagira ngo uri umwana. Ikintu cyagiye kikazana cyazanye n'amahembe wagira ni imbogo. Eh, byihorere, yanatereyemo ahubwo. Agakira yeba. Kunaho naho murakabya. Ubwanya murakura mu anakonda ni murahandu. Ahubwo siravamo by'amahirwe ibe yanateyemo, uzi amagi yashyizemo. Ubuzima n'utarimo we kurwara koko. Aha. Handura Aho ku mutwe ejo ubona. inzara zawe ntizizaba zashe, ejo ntabwo aribwo nayo nayihaye. Ariko se umutwe nturawubona aho wahereye? Tuzamura kuri gukora iki? Ahubwo urigira gutya iramenekeramo. Warushyize ku mutwe, warushyize ku mutwe we. Eh, Ubwo uraje umbwire ngo uyimeneyemo. Nk'uyu mugore ntabwo yaha abantu amahoro. Ntunabivuga. Ntabwo aha abana amahoro wowe. Twagira ngo bakurimo amafaranga yose Ndagukubita. Eh, umva madamu, hari ikintu utazi, ufite ikihe? Ibyo tubyara. Mereza, mereza. Uyu munsi turi kwa kangahe? Ndagukora. Turi kwa kangahe? Kiri Eva mu biki? Ariko nawe musigaye musitunze n'abazimu mu nzu. Iyi nsaka bayita ngo ikimereza. Uyu munsi turi kwa kangahe? Kuwa gatanu. Nakubwiye ngo kwa ko bagira kangahe? gute? Aka ni agasuzuguro. Uyu mugabo wawe ndamukubita. Ariko iyo umuntu aguhaye umunsi uzaza kwishyurizaho, uza mbere yaho gute? Ndikwishyuza yande. Njyewe nakubwiye kuwa Kuva ryari wageze ubona mbere ya saa sita? Ndikwishyuza yande mwabambuzi mwe? Bande bako noneho. Nk'uyu mugore. Biranahinduka. Nk'uyu mugore. Jya ku ruhande noneho nivuganire nawe. Yego. Najya ku ruhande nkukubite wenyine. Kubitane. Atajemo. Ako wamuretse bundi nkakwereka. Ariko ubundi muri Wewe Nimba muri abagabo nimukoreshe izo mbaraga zanyu. Banza ufatire hano uretse gato. Garuka. Njya uri gusunika gutya. Ese undi Garuka. Ariko ubundi ubwo ngo twakwishyura muri mwihorere nkwereke, mwihorere. Oya, reka tubyange none. Ese undi hari aho twandikiranye? Ugere njye maze nkwereke. Hari aho twandikiranye? Ubundi ushaka amafaranga angahe muri ubu? Twandikiranye hehe? Twandikiranye hehe? Uzi ko twakwihuriye ugakabya. Vaye nkwibutse, vaye nkwibutse uwondi. Kuva ryari kwishyuza umuntu birangira bibaye intambara? Uwo ndi. Ntayo tuguhaye none. Uzi abantu nishe ukuntu bangana, madamu? Nta n'isoni. Uzi ko aka gatwe ni agahandi ka hano hasi, nta n'uwamenye ko twakwishyura. Rero none uretse Urabizi. Uretse sha. Kimaze nkwereke. Uranyishyura ntunyishyura? Urabizi. Byose. Ibintu byose byica no kutamunera ngo ajye ku murongo. Uranyishyura. Ayo mafaranga uzayabona ejo, uyu munsi se wayamaye? Uyu Hari munsi akazi wigizemo ku buryo uyu munsi ni kuwa kangahe? Uyu munsi turi kuwa gatanu. Turi kuwa gatanu. Cyo kwishyuza bitanu byanjye. Twavuganye kuwa kangahe disi Kuwa we? gatanu. Kuwa gatandatu. Ako wa mugabo mbwawe udashaka kwishyura 5000. Wanyishyuye. Wanyishyuye. Njyewe none ukumva. Madamu. Hano tuzigera Eh, tuvugana. ndagiye, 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 ndagiye. Madamu. Wa mugore nzahora mu gasante. Ikintu utarigeze Nzahora mu uvuga, aya mafaranga. gasante, nzakwiyereka. Abo ni mwicire Kubita yewe, iwanyu, mwicire iwanyu. kubita yewe. Mu gasantere nzakwereka. Mugarure hano nkwereke, mugarure hano. Mugarure hano maze nkwereke. Nzakwereka. Tuzahura mu gasantere. Uri garuka nyine, garuka. Uzabaze cyane batari twararambuye we. Twararambuye. Nanjye nje. Nta n'isoni. Nanjye Aho nje. ukuntu bangana. Wowe ugira 5 wowe. Wa mugore wikaraga uri kumwe n'umugabo Genda wawe. wanjye geraho. Ntirwakangura abapfubuzi. Umva nkubwire, wowe ntawe uzigera ubona, urikumva? Nta sando mwihorere. Uzazanye dasohoza n'ibiki byose. Mwihorere. Kwasi. Nawe uri kumana izi ntambara, ngenda zirambiwe, ndazirambiwe ku izina ry'Imana. Uzi ko bana igihe ntanguye hino uza n'ubwo wabuze gatoya. Mucamanza, mucamanza we, niko ye mucama, mucamanza, uraho uri kurya, umugore wawe baramwishe none uraho ngaho uraryama. Mucama, baramwishe, baramurangiza. N'ubwishe bigenda bite? Ngwino tugende mu isantere urebe. Uretse. Wijya mu nzu have, mucamanza, ibi byihorere, ngwino tugende, mucama. Utamenye wakiro. Mucama, baramwishe ye, bararangiye, banguka nyamuneka, ngwino uragenda urebe hasi uyu mugabo. Si mucama, ufite ikihe kibazo? Funga, ngwino tugende. Tugende, yihorere, nta kintu haba. Umugore wawe baramwishe, baramuca ahantu. Manuka ahangaha have se. Yewe nyawe, ase mucama, igisazara.